tujya mu bundi rero ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi niba watuninze kuri Isibo TV ni Imana yakugendereye uyu munsi uko tugiye kuramya ubundi bya bindi uvuga ngo twaramije numva Imana iri kumwe nanjye uyu munsi Imana iri kumwe nawe Hisop kwaya mugoroba mwiza muzamure micro umeze neza n'amahoro murasa neza cyane akibyo n'ikimenyane byo kwambara imipira myiza ngiye ntimume ubutaha ko kantu muzagakosore sibyo yegoreka umukozi w'Imana atubwire Hisop kwaya umuntu yayimenyaho iki atana present abandi bose yego murakoze cyane Hisop kwaya ni korali ikorera umurimo w'Imana tubarizwa mu itorero rya ADEPR ya Kiruhura dukorera Karoma Norvège niho itorero ryacu riri ngiyewe nitwa Clarisse turi kumwe yitwa Belize dufite Delphine dufite Naomi dufite Gemima ndetse na Bonke ariwe dirija wacu ndetse n'umucuranzi wacu twazanye ariwe Shalom n'abandi bantu bari muri background hari inyuma babareba ko bigenda neza wa muntu Imana yafashe bya yahaye Salomo ikabimusigira yego rwose nabo turabashoje abo bari bagumbye neza ni ushinzwe iterambere cyane ni perezida w'abaterankunga ni perezida w'abaterankunga yitwa nde tumuhita papa Eben. Okay, papa Eben. Imana imuhe umugisha cyane abari ko ibintu bidapfa noneho ubwo Hisop n'undi kuko ari inshuti y'ikiganiro hori romo nange ubwo mpite mumugira perezida w'abaterankunga karibu cyane aho ngaho murakoze cyane yego oh bong ubu Hisop kwa yamumaze kugira indirimbo zingahe maze kugira abaririmbyi bangahe oh none iryo zina Hisop twese twakomeje kwitiranya risobanura iki Hisop ni ijambo riri mu cyongereza risobanura ezoba rituruka muri ezoba ni igiheburayo mu kinyarwanda muri bibiliya yanditsemo ezobo turisanga mu kuva ibice 12 niho hambere riboneka murongo wa 22 ariko Dawidi yarayikoresheje muri zaburi nawe ariko muri zaburi ya 51 guhera ku murongo wa 7 kugera ku 9 avuga ngo unyejeshe ezobu ndera mbe nkurubora cyari kimera rero cyangwa se agati karandaranda abatambyi bakoreshaga kugira ngo abantu bahumanuke ibibembe ndetse n'ibyaha beza abantu avuga mwebwe umuntu agenekereje muvuga ko muri korali imeze gute rero twebwe Hisopu turi korale Hisopu ni korale igikoresho cy'Imana tumwende magambo natwe turi ezobu turi igikoresha Imana ikoresha kugira ngo abantu bamenye ubutumwa bwiza bihane ibyaha byabo Imana iguhe umugisha ninde muntu wahisemo iri zina ryahiswemo yarakiri umusore icyo gihe ariko ni umugabo yitwa Claude Nsanzimana ntabwo tukiririmbana kuko icyo gihe twari abanyeshuri hari indi korali yahise ajyamo ari n'indi mirimo abarimo yitorero yego Imana imuhe umugisha cyane mugiye kutuyobora rero mu ndirimbo eshatu nyuma yaho turaza gusoma ubutumwa bw'abantu bagiye bandika iyo nimero 0788 41 45 2 iri kuri WhatsApp icyo mushaka kubabaza icyo mushaka kubabwira ikindi noneho babazaniye ubutumire bafite igikorwa gikomeye cyane bagiye gukora ntimuze kujya kure ya televiziyo zanyu reka tumwe turamye Imana tunayihimbaze mu ndirimbo mwanya n'uwanyu
nzajya nishimira Uwiteka iminsi yo kubaho kwanjye umutima wanjye uzanezezwa no gurana nawe gusa nzajya nishimira Uwiteka iminsi yo kubaho kwanjye kubaho kwanjye umutima wanjye uzanezezwa no guhora na Yesu gusa umutima Ooh, we call it terror.
Twagiriwe n'Imana ihore
Bahe umugisha mukunzi wacu turaje ngo tugenze uko ushaka duhindure ibikoresho byawe. Wow, numvaga twakomeza tukaririmba kimwe mu bigeragezo bampaye, urumva nawe nabyo muri iyi si
no gukora ikiganiro kijyana abantu mu mwuka kandi ukabugoma no kubahiriza amasaha. Professionalisme urumva igahura n'ubuzima bw'umwuka ntago byoroshye ariko Imana igiye ituyobora. Tuzi twerekeza mu butumwa bugufi abantu banditse ngaho Clara soma ahangaha. Nakuzi unari mu bantu bajya bangwa abanyamakuru ngo barabeke ngo bahimba message soma ino yonyine. Hisokwaya nkunda mu Rwanda ndabakunda cyane mufite impano kandi muzi kuzikoresha uko bikwiriye. Imana ibahe umugisha ndabakunda kandi bikunze nazaza tukaririmbana turamushimiye Imana ibahe umugisha. Ni mwango Hisop Choir ni korali ya mbere mu Rwanda iririmba neza ngo Christian ngo wabeshye nabeshye gute. Imana ibahe umugisha. Kindi rero kintu mpise mbona n'ubu ngubu ndimo mbona kimwe Imana ihe umugisha umushumba mukuru wa DPR Pasteur Isaie n'umushumba wanyu. Mbere ubundi abantu b'abasimu none ukunda muzike ntago umvaga muzike zo muri ADPR bagabaswe ngo arije ngo bikubita ngo nk'amabuye ngo nk'amabati ngo bisimbagurike. Wow, rano ukuntu muririmba neza cyane. Nakoze cyane. Buriya ndi umwe muntu bakunda abantu baririmba neza. Noneho baba baririmba bibakora bivuye mu ndiba z'umutima. Umva ndafashijwe cyane muri abo rero Imana ibahe umugisha cyane. Ubundi butumwa tunyuze amaso mu butumwa yungu ati mwiriwe neza Christian mwakoze kudutumirira Hisop Choir ati ni ukuri bazi kuririmba Yesu akomeze abagurira imbago turabakunda. Nitwa Jean Paul wakoze cyane. Jean Paul yungu ati c'est beau vraiment. Ndaho Clara dusanzwe turi inshuti ntumpinduke tugeze muri studio ngaho mfasha dusome ubu yanditse ngo iki ngo c'est beau vraiment urumva ntago bisome kibindi ngo bareba ibadibana urumva vala be sana na bakona imba be sana ubarikiwe imba be sana niko konyine bashije gutora mu ngewe nkaka ngaka urumva kubera ikinyamirambo tuzi ngo nakura kiro ngapi za ugari za depana mboga aricyo noyemo. Ubarikiwe sana ndugu yangu yungu ati hello nitwa Norbert. None rero mufite abantu bavuga ibifaransa bavuga ibiswahili bavuga ibyongereza babakunda Imana yarababahaye bose. Yungu ati hello or hello nitwa Norbert Akizimana ndi majyaruguru mu karere ka Gicumbi nkuko batangiye batitura nezerwe natwe tunejejwe n'iyi kwaya ati bakomereze aho kandi Imana ibahe umugisha. Ari ndi mizire kunyobera ariko ashaka ko bayashatse kwandika Imana ibahe umugisha utagabanyije. Thanks to uyu nguyu ati mwiriwe neza Imana ibahe umugisha mwinshi cyane wakoze cyane ubutumwa bwinshi. Uyu nguyu ati mwiriwe ni Elia ati iduha ndabakunda Imana ibahe umugisha ati okay wampaye nimero yawe ko nifuza kukuyoboza. Elia urakoze cyane kuri YouTube channel y'ikiganiro kitwa Holy Room nako YouTube channel yitwa hariho nimero shaka kuba bakoresha. Uyu ngo ati wow bavandimwe dukunda Hisop ati bavandimwe dukunda Hisop turabakurikiye kandi rwose Yesu akomeze abakigikire turabakunda ni papa. Okay Ronge ati haleluya muri iyo soko huzuyemo ubuntu rwose Imana ibahe umugisha. Ati Christian ndagusuhuje nari narakubuze kuri Authentic Radio none ndakubonye urakoze cyane. Nahangaha Imana yaguri umurimo wayo ubutumwa bwo ni bwinshi cyane mbere yuko muririmba indirimbo ituma tugana ku musozo mufite igiterane gikomeye cyane. Buriya nyite igiterane nyite igitaramo byose kuko abantu b'Imana bazaba bateranye ikindi batarame ubwo n'umwe mugiye gukora kiri Marti wati igiterane kirimo n'igitaramo kubanga bw'ibyuma badufashe umukozi w'Imana Plaisir yampaye poster nziza badufashe bayishyireho rwose. Ubundi rero mutwinjize muri iki gitaramo ni mpamvu yatumye mutegura iki gitaramo? Murakoze cyane. Ni igitaramo cyo gushima Imana kubera ko buriya Hisop tugiye kuma uyu mwaka tumaze imyaka 20 tuvutse. Ariko ntabwo ari yubire tuzaba turi kwizihiza ntabwo ari na anniversaire ahubwo tuzaba turi gushima Imana aho yadukuye spiritually physically financially mbese tukaba tugeze ahangaha turi bazima. Nicyo kintu tuzaba turi gushima Imana ariko cyane cyane tuzaba turi gushima Imana ko twamenye Kristo turi guhamagara abantu ngo nabo bamenye ubutumwa bwiza. Yego urakoze cyane Imana iguhe umugisha. Noneho rero tutwinjiza muri concert nyirizina. Ni konseri izaba ku itariki ya mbere z'ukwa cyenda kuri Dove Hotel ku Gisozi tukazatangira saa 8. Tuzaba turi kumwe na bene data New Melody ndetse n'umuramyi Bosco Nshuti
hari n'abandi bari special tubabiki abandi bari special mubikiye murumva ko ari byo mubikiwe concert rero kuri poster hariya ndabona mushaka kwa mwarayikoze umuvuga butumwa atarajyaho muvuga butumwa nawe ndumve turi mu kiganiro nitangaza makuru mwatwe kwa umuvuga butumwa yego umuvuga butumwa na barahari ni senior pastor Isaie wow mukozi w'Imana abwiriza neza cyane Bosco Nshuti New Melody na senior pastor noneho namwe ubwanyu muzaba muhari ni saa 8 kwinjira rero birasaba iki kwinjira n'ubuntu warangiza ugacyura ubuntu bw'Imana wow amen amen Clara hari abantu ngo bari yarabonombaje ngo witwa nde umukozi w'Imana yitwa Bonke nabibonye no muri message hari abantu noneho babumva Bonke bakumva aravuga neza ariko hari nabandi bavuga ati hagize nk'umukobwa ubisobanura ko yabisobanura neza Clara ngaho mwunganire uhitutumira abantu noneho yego nkuko Bonke yamaze kubivuga gitaramo cyacu cyangwa se worship yacu twa turi gukora izabera kuri Dove Hotel rwose kwinjira n'ubuntu ngaza mukazakira ubuntu bw'Imana mukumva imbabazi za Yesu mukumva urukundo rwa Yesu mugafatanya natwe gushima Imana yaduhaye Kristo rero turabatumiye kugira ngo muzaze muri benshi muze mwiteguye turifuza ko atazaba ari umuziki no kuririmba gusa kuko ntago ari byo bifite imbaraga igifite imbaraga ni ijambo ry'Imana rizahavugirwa kandi uzaza wese yiteguye kubona Imana uwo munsi azayibona natwe kandi nuko tumeze nubwo ariko twabiteguye ariko twiteguyemo kubona Imana kwako ntago Imana igiteranyiriza abantu hamwe gutyo itagamije kugira ikintu ukora rero buri muntu wese turamutumiye rwose karibu muzaze tuzagira ibihe byiza Imana iduhana umugisha urakoze cyane Imana iguhe umugisha mushiki wacu wambaye nk'abakire buri ngo abakire n'ubambara amafaranga ku maso imyiteguro igeze kuri kangahe rero wowe wari uhari buryo ngo hari abatekinisiye batatubwiza ukuri neza imyiteguro igeze kuri kangahe imyiteguro tuyigeze kure kuko nigiye dusigaranye n'igitoya imyiteguro igeze nko kuri 90% rwose tunabwira abantu ko ibintu rwose byabaye zamari yabaye urakoze cyane ibintu byabaye konseri itwaza mari yabaye se buriya ntago izina shaka gutuma nk'umuntu asigara yishidikanyaho akavuga ati munyamakuru nakaraga kwiye kuba ukababajije ndabona no kubanga bw'ibyo bose bakatwereka neza zamari rino jambo risobanura iki zamar ni jambo riri mu giheburayo bisobanura kuramya Imana cyangwa gushima Imana dukoresheje ibicurangisho by'umuziki ndetse n'amajwi. Wow, urakoze cyane Imana iguhe umugisha. Tugana ku musozo ndabona iminota ko iminota kubera icyo yise urangira koko. Ndabona iminota irangiye. Nubwo butumwa mwaha abantu bose rero twabonye n'aba bantu bagaragaje urukundo rwinshi babakunda. Wowe uraza kubaho ubutumwa reka mushiki wacu wateye iriya ndirimbo nawe uririmba neza rwose nubwo mwese muririmba neza cyane ko nawe uririmba neza mbikubwire ngaho ongera wibutsa abantu ngiye konseri izabera naho izabera n'isaha ubundi Bonke ahite yaduha ubutumwa busoza indirimbo ndana tutongera kuririmba indi kubera iminota yatujyanye murakoze cyane turatanga ubutumwa ku bantu badukunda bose ko natwe turabakunda kandi bazitabire konseri yacu turabibutsa ko izaba ku itariki ya mbere z'ukwa cyenda muri uyu mwaka turimo izabera kuri Dove Hotel saa 8 tuzaba turi kumwe n'abandi bantu benshi beza kaze rwose Imana iguhe umugisha Bonke tugana ku musozo rero niba umwumva hari ikindi kibari ku mutima n'indirimbo kugira abantu babe baziga bazaze muri konseri turi mu mwuka umwe bazibona gute nabyo bitubwiye murakoze cyane bajya kuri social media za Hisopu ni handi Hisop Choir kuri YouTube turiho kuri TikTok nabwo bakandika Hisop Choir kuri Instagram bakandika Hisop Choir ariko kuri YouTube ni kuri Spotify batubonaho abataba babasha kureba kuri bari mu modoka batwaye batureba kuri Spotify Hisop Choir ni kuba ngo byatunezeza baramutse bagiye kuri YouTube bakaziga tukazaza turi kuramya Imana ni izi ndirimbo twaririmbye twese tuzaziri kuri YouTube nizo tuzafatikanya nabo gushima Imana no kuramya kandi bazige ni za New Melody ndetse ni za Bosco Nshuti urakoze cyane Imana ibahe umugisha Hisop Choir
murakoze cyane eh mana ko ubu ngubu twatumize nk'abantu baje gutumira abantu noneho tuzagira umwanya konseri yararangiye tuze gushimira aba bantu bose bazabaje muri konseri dove yuzuye noneho tunatarame angaha muri holy room bashimire cyane namwe mwese twabanye rero basabira ngo ineza y'Imana ikomeze kuba ku buzima bwanyu ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 saa 8 nta handi nzaba ndi ni muri dove hotel muri konseri yitwa Zamal live concert ya hisop choir nawe nizere ko utazaci kwa nta mpamvu nimwe ufite noneho kwinjirana n'ubuntu ikindi noneho uzabuje kureba umuziki mwiza ariko noneho Imana ije kuganira nawe wakoze cyane rero komeza ugira ibihe byiza nongerwa na gahunda za ICBO TV na Christian Bayisenga Shalom.